ahita azana igiseke gutya gitwaye gutya ati muramushyigikira cyane umushyigikira ahita avuga ati ariko ubundi mwa abakristo mwe mbabwira ko mushyigikira baba ndibirwa barimba bambaye ubusa nigeze ko abantu bari bakritika ko ka video ariko bafasha gace ntago bavanye ntago bafashe context yuko yabivuze bumvise yaratukanye nibindi yagiye muri America muri Arizona ubu ngo bari muri Arizona nagiye kubona mbona abanzungu baje kumwakira ba fofo kubona umushumba nyina bahanzi baza kwakira kuri ko bakimufitiye urukundo aba yabereye umubyeyi yaberetse urukundo bagiranye ibihe bidasanzwe umukozi w'Imana umupastori nikoreshwa mwambwiye imbuga nkoranyambaga ariko uburyo bugezweho bwo gutara gutunganya no gusakaza amakuru ni bwinshi burenze icyo twita imbuga nkoranyambaga tuvuge ngo iyi nyigisho by'umwihariko igenewe wowe ukoresha imbuga nkoranyambaga inyigisho by'umwihariko igenewe wowe uri kuri internet hanyuma turebe ibibazo ahurirayo nabyo ko ari byishimo ko yakiriye abakozi b'Imana Bishop Gafaranga ndetse na Annette Murava babwira ko bishimiye ko bagiye gukorana umurimo w'Imana kubakira ntibacambe cyo bambwiye ko ntibabakiriye nk'aba pasteri cyangwa hello nitwa Namini Ishimwe nkabanje kwatuye mu gicu cyo dukurikiye rero ntujye gushaka indi gitangaza hirya no hino kuba ugiye ku mwuka wazima byonyine kuba udukurikiye ni gitangaza gikomeye rero nta kintu gitangaza kiruta icyo dusi twerekeza mu makuru arimo wavugwa hano hanze yego tuyahere he amakuru arimo avugwa muri gospel reka muri gospel tuyahere ku nkuru itangaje ya apostle Masasu Joshua Apostle Joshua ndagije imana Masasu bera amazina yiwe nyine ni Apostle Joshua cyangwa Joshua ndagije imana Masasu umugabo imana akoresha iby'ubutwari muri iki gihugu cy'u Rwanda no hanze y'u Rwanda umwe mu bagayo umuvuze ubundi kintu abantu bamuziho cyangwa n'abakristo baho kimwe n'abantu bagira urukundo nge nk'ahantu ngiye ugasanga umuntu akipresenta akavuga ngo nsengera imasoro nundi ari ucyari hakurya ushidu kutazi ukuntu bahise baza bakiyegeranya bagahura icyo ni kimwe ikindi cya kabiri bazwiho ngo kwiyiriza cyane barasenga koko bazwiho gukora amasengesho yo kwiyiriza cyane ariko n'abanyamasengesho ku buryo banabiprovinga gukora kwa Masasu imasoro haba y'ubutayu byerekana ko bashyize imbaraga cyane ku masengesho yego ikindi nanone rero ariko nibivugwa hanze bajye bareka ngo tubwira nk'abanyamakuru tubiganiraho nk'abanyamakuru yego bazwiho nyine urumva ko ari abantu b'abanyamwuka cyangwa nubwo utari umunyamwuka wasengera ugerageza kwigira umunyamwuka mbega ukaba mu rugo uga pretending nta kibazo urumva nicyo ngicyo bahazi ariko ibyo byose tuvuze ni byiza kuba gusenga cyane kuko umukristo cyangwa umuntu ari we wese kuko amasengesho zibanga riba mu gusenga cyane se amasengesho ahindura buri kimwe cyacyo cyose prayer changes everything anahindura umuntu ubwe umuntu usenga cyane ubuzima bwe ubundi gusenga ni ukumanipira umubiri urumva ukumanipira umubiri niko umwuka uzamuka ugasumba umubiri yego urakoze cyane ibyo rero byose babikomara ku mubyeyi wabo haba ari abakristo n'urugo rukunda abatoza gukundana ikindi ari kuziko Masasu ntajya uza byayo nibyo kuvuga ngo reka ngo ngende gakeya nk'ahantu abwira niyo mpamvu uzabona inyigisho ze bazirinda ko zajya muri social media agira ifuweri kabije ry'umurimo w'imana ribuka niyo bigeze kujya muri konseri ya kristiya iri imbere arimo avuga ati abyebwe abakristo ati mumushyigikire mumuha amafaranga za kuri album ahita azana igiseke gutya gitwaye gutya ati muramushyigikira cyane umushyigikire ahita avuga ati ariko ubundi mwa abakristo mwe mbabwira ko mushyigikira baba ndibirwa barimba bambaye ubusa nigeze ko abantu bari bakritika ko ka video ariko bafasha gace ntago bavanye ntago bafashe context yuko yabivuze bumvise yaratukanye nibindi impamvu bumva yatukanye nuko bafite akantu gatoya mu nyigisho yose ahubwo yemabwira abakristo ngo kubera iki mutashyigikira urumva umwana w'itorero icyo ni kimwe umwana w'Imana n'uri mutanga ubutumwa bwiza bujya kubaka imitima y'abantu bujya gufasha abantu ikindi kristiya iri imbere ni umwe mu baririmbyi beza iki gihugu gifite pe babahanga arimo batwereka umuntu ashyigikira umuntu ufite impano atari kungana ano mafaranga muranga kuyamuha muyende muyahe umuntu ugiye kuroga abana banyu wambaye ubusa ubigisha kwambara ubusa no kwicuruza ndibuke gihe niba ari Jennifer Lopez maybe ko ari Jairo yashyize hanze ifoto y'ikibero cy'ingano bagura ikibero kiwe
ahubwo ati ngaho munyumvira abantu baba Kristo musenga ukanga gushyikira umwana nk'uyu ufite impano uri mu butumwa bwiza ukanga gushyikira umuntu wagiye kugurisha ikibero cyiwe naho yabivugiye nibwo ahise abivuga urumva agira ifu rikomeye ry'umurimo w'Imana cyane sasa rero ubundi ntago byarumenyera kumubona ajya kubwiriza mu bitaramo ikindi kintu azwiho nanamukundira namushimira vraiment umutima wanjye wose nazabivuga no kugera mu ijuru numwe mu ba pasteli bashyigikira urubyiruko cyane cyane abaririmbyi yego uzasanga iyo amatoro menshi afite abaririmbyi ariko akaza insecurity pasteli akanga gushyikirumamye ngo atamurusha fame cyangwa atamurusha igikundi yego yego ugasanga rero ntibabashyigikiye abahanzi buriya benshi bagiye bajya muri sekira bakaba muri gospel bakajya muri sekira nuko bari bahakunze bari babuze support y'abashumba bari babuze support ibaza urumushumba buri munsi buri materaniro baratura wa mwana waje waririmbye wahereye mu gitondo arimo kujya ari mugoroba wahagutanze waje aka waking up iteraniro hey muziki uravuna ya ndirimbo ubona za kuririmba hariya ababanje gukora repetition abacuranzi nabo nuko babanje gufata umwanya bya bintu byabo birategurwa banyizo kamubwira ngo nagenda akagenda n'amaguru uzi kuririmba ukuntu bitwara imbaraga n'imyuka myinshi aragiye abwirirwe cyangwa aburare hari abashumba bategurwa cyo batajya batekereza ataye n'amazi cyangwa rimwe n'emwe nayo mazi ntiwayabahaye ngenze umushumba umwe byaranambabaje Franchoma numva nahitamo ha nk'ukuri nk'amwana babo aba diamond bakwaritsemo abaririmbyi bagiye kwaka amazi we ngo amazi ngo n'aba pasteli ukibaza kamona ku ijambo ryo twereka ko abantu bose ba Imana yagabuye impano burumwe kandi mu impano ziwe kuki atakubaha abandi bakoze Imana hari umukozi imanyizwe kuvuga kantu we ngo mujye mwuba amafuta y'abashumba namwe mwuba amafuta y'abaririmbyi n'abacuranzi rwose no hari ahantu no satana atera ariko ingingo zose zikorera mu rusengero cyangwa ahantu h'Imana zose zikwiye kuziruzuzanya haba ari umuririmbyi urumva umucuranzi na pasteli bose ni kimwe barangana imbere y'Imana bapfa kuba barimo bakorera Imana babishaka babushyizeho umwete rero ntakumva ngo pasteli ninde Imana ibyo nigeze bivuga oya ntabwo yabivuze yego ibyo bintu mubikura he bazajya unuzana igitabo kumva ko pasteli ari umuntu ukigirwa amana uri hejuru ariko pasteli ningeze kubona yigisha iyo nyigisho naramubonye I was very shocked mukabona ko kana kakaririmbyi ngo akoze ngo indirimbo imwe urumva ngo kakaze ngo karashaka ngo kwicarana na pasteli twaritse ibyo byubahiro dushaka kwiyama uramuhura mwibuka ariko namugaruka ubwo byo ka trendinge no njewe aje twabigana nka none nyereka icyanditswe kivuga ko pasteli ari hejuru muri ririmbyi no hari ibintu buri abantu baririmbyi nahuye nabo nganira numva ibikomere bafite bakomereke mu matorero ugasanga pasteli twese dukorera Imana ni umuntu ari ikintu asavinga mu murimo w'Imana abantu bose urumva bubahwe pasteli avuga ngo nta muririmbyi unywa amazi ngaho ibaze kwere kandi umupasteli wakanywa amazi na ji ugasanga imbere yateretse amazi atatu nibwize ngo bate n'agacupa kamwe agenda aho muririmbyi agenda agahe umucuranzi ujya ubona nk'iyo abaririmbyi n'abacuranzi n'umuvugabutumwa uza kutubwiriza ijambo bose bashyize hamwe iyo ni ukuntu ubwiza bw'imana ni imana Christian yes murekere ibyo ntitubikosore nabyigiye kuri masasi rero nabikunze uzi ko hari abapasiteri nzi nk'umuririmbyi we mu rusengero abafite konseri ntaze kumushyigikira ntabwira abakristu ngo uno mwana wacu afite konseri tumusapotinge nutamusapotinge rero ndazabona abamujyana mu kabari yagiye gucuranga mu kabari rero nzi ko ntafite impano ubwo niho bazaba bari kumushyigikira niho bazaba bamushyigikiye hari ibintu tujya gushaka hari umuntu ugeze kumbwira kana namubwira ngo ariko ngo abarokore ngo muri abanyamitwe ngo umuntu ngo arimo arakubwira ngo arashonera ngo ugiye kumurambikaho ikiganza ngo yirukane amadayimoni avuga ati amadayimoni yirukanwe n'umufuka wa kabunga cyangwa isahani y'umuceri hari ibintu tugiye tubeshanye hari ibintu kera abakoroni baje bakatubeshya ngo ntidukore ngo dutegere ngo tuzamuri paradizo kandi paradizo itangira hano ku isi yego ibyo bintu ari inyigisho rero dukwiye gukuramo ubukoronize gahinduka niba uri umupasitori ukaba udashyigikiye urubyiruko rwawe ufite irihe torero ry'ejo hazaza urumva wa mugana uri kurera gute ubwo uri kurya nutambuka itorero ryawe niba uri pasiteri mukaba abakristo bakaba batura buri munsi ntumve ko umuririmbyi we wagufashije udakwiye kumuha agaciro ibi bintu bakozi b'imana tubikosore nimba mbivugira ku rugero rw'amasasi ukuntu nabikunze aremera akavuga ati uno ni umuhanzi uwo mu itorero n'umwana wakure mu itorero witanga umwanya yose ni umusore akeneye kuzajya gushaka uzabona ko hari abakobwa basuzugura abajene bakorera Imana bacura mu nsengero cy'abaririmba kubangurira ngo kafifi ngo twavuga nitwe nitwebwe tubitera nitwe two mu nzu y'Imana ni wowe pasteur umpasteri urumva udukurikiye ibyo ni utabihindura ni Imana izabikubaza kandi yaguhaye intama kuko umushumba ni umuntu ushumbye intama
niba muri izo ntama yari afite impano kubera ko impano we tayishyigikiye ngo ugirere kandi we yarakumviye natwe abajene dufite impano mu rusenyo dusabwa kumvira ababyeyi bacu no kwemera gukosorwa ari umuntu afite kugirwa inama no gukosorwa afite umutwe ukakaye ntashaka kukugira none FM urabizi FM ni ikindi umuntu atabashe kwimana genda ariko bashuma none n'ababyeyi bacu mu mwuka mufite inshingano urumva zo gufasha abo bajene mu buryo haba ari ubw'umwuka mukabasengera muzi impano yo kuririmba aho yagejeje satani yego ikindi nanone tugomba gukora rero ngo tubashyigikire no mu bijyanye n'ibifatika umuziki urahenda ubu audio nziza mu Rwanda igeze ku mafaranga atari munsi y'200,000 audio nziza iri live bacuranzemo video nziza iri ku rwego rwiza ntago wayibona munsi y'200,000 cyane rwose nsi uwo muntu n'utamushyigikira wakoze konseri mu by'ukuri kandi ikindi wibuke ko babahanzi basohotse bakamenyekana nk'ubu turimo turavuga Apostle Masasu kubera abahanzi tugiye kuvuga uwo muntu nawe bameze nk'ambasaderi w'itorero rero Apostle Masasu Imana imwe umugisha n'abandi bashumba mwese mushyigikira impano ziri mu rusengero cyane cyane iz'abaririmbyi n'abacuranzi biba byiza iyo twese akandi kandi twe tuzi ko Apostle Masasu Joshua asapotinga abo mu rusengero rwe ariko noneho n'urukundo rukomeye akunda abaramyi n'abahanzi muri rusange buri uzacunga abahanzi benshi twari dufite muri iki gihugu bazwi bose urasanga ari muri restoration muri Israel Mbonyi no muri restoration irumva nubwo bavuga ngo ntago kiboneka kenshi ariko no muri restoration ajyayo yego ajyayo Gabi Kamanzi no muri restoration irumva Christian iri imbere no restoration Pasi ya Bizimana wagiye no restoration afata abo bantu bose bose urumva ko like nk'ari gospel yose ubundi nantuzi cyakusiyo na Bishop Masengo nabashyigikira abaramyi benshi bo mu rusengero rwe ba James na Daniela ba Ben na Chance na baho reka na Frank niho basengeraga na Frank na Banzungu nabikunze nabonye yagiye muri Amerika muri Arizona ubu ngo bari muri Arizona nange kubona mbona Banzungu baje kumwakira ba Fofo kubona umushumba nyina abahanzi baza kwakira kuri ko bakimufite urukundo aba yabereye umubyeyi yaberetse urukundo bagiranye ibihe bidasanzwe ntago biriya bintu byaza gusa mutaragiranye ibihe ibyo byo gusengana ibihe byo gusabana nk'umushumba ukabona ko muri kumwe muri kuganira yaberetse urukundo rukomeye cyane impamvu babaje kumwakira yego tujye twibuka cya cyanditswe ngo bamwe yabahaye kuba bavuga butumwa impano Imana yagiye itanga nyine twese dukore muri izo mpano zacu ariko tunubahane ikindi twibuka ikintu cyose gituma izo mpano zatandukana kiba cyaje gucamo kabiri itoro cyangwa gucamo ibice Apostle Joshua Masasu yatunguranye twe tuzi ko ubundi ajya kubwiriza mu bitera cyangwa mu bitaramo by'aba hanzi basengera iwe muri Restoration Church ariko none atunguranye azaririmba mu gitaramo cyangwa sorry azabwiriza mu gitaramo cy'umuramyi cyangwa cy'umuririmbyi Kristo ndasingwa kizabera muri Big Arena kizaba ku cyumweru saa cyenda n'imiryango izabifunguye guhera saa kumi abantu batangire kwinjira ni muri BK Arena cyangwa inzu ya mbere y'imyidagaduro urumva ari abantu babonye Apostle Masasu bose icyo bakoze ni uko bishimye urumva icyo ni kimwe kubera support ikomeye yahaye umuhanzi muto nka Krizo ko Krizo ni konseri ya mbere yagiye gukora abantu batari basanzwe bazi baravuga ati wa wakoze cyane guhesha umugisha no muramyi mutoya kuko kumva izina Apotre Joshua Masasu tugiye kureba amazina n'umugabo Imana yakoresheje ibintu bikomeye muri iki gihugu cy'u Rwanda Imana imuhe umugisha rero bwa abantu mu bimenyerewe ko muvuga butumwa muri konseri yitwa Wahozeho ya Krizo Ndasingwa ari Apostle Joshua Masasu tujya kuri Cleophase Barore Cleophase Barore rero umuyobozi w'ikigo cy'igihugu cy'itangazamakuru akaba na pasiteri muri ADPR nabonye cya kintu abashumba bagikeneye yego buriya abantu bigisha teoloji bakeko kongeramo n'agace ko kwigisha abantu kuvugira kuri social media no gukoresha social media cyane imwe mu ntambarazi ya rubu zikomeye ikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga rimaranye rituma amabanga amwe n'amwe yo mu nsengero n'andi ajya hanze icyo ni kimwe mu bintu ugasanga byabaye bibi uzabona nk'utu video dusirikira n'akavideo babafashe gato mu nyigisho bakagakata eida bashaka kugoreka ubutumwa bwiza ugasanga bujeho igitutsi cyangwa ibyo bibereye nkomyi ubutumwa bwiza ikindi ugasanga n'abapasiteri nabo kuba bataramenyera bino bintu ari bishya aragezwa kibwirije ba bantu bicarana hano bagatera za blague zabo
ngende bukari nk'umukozi w'Imana yageze kumpamagara naka video ni nyinjiro twari kwakizeho yaracitswe avuga ibintu ababaye n'agahinda kenshi arimo bibwira abo bantu bari aho ngaho ariko biri live ku mbuga nkoranyambaga kuri YouTube byari biri live n'ubwo byamaze kugera ku isi hose barimo biga rero Cleophas Barore yari yahuye n'abapasiteri barimo biga ivuga butumwa ariko nikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga reka twumve rero impanuro yahaye abapasiteri yabakebuye icyo kintu bashumba mugomba kukimenya ndabashimiye rero biganiro nsanze murimo insanganyamatsiko mwaganiriyeho ni insanganyamatsiko zikomeye kandi abantu bakwiye gukomeza kuganiraho no gusengera kuko ni urugendo rurerure no kuba abantu bahura bakabiganiraho ubwabyo nibyo kwishimira umukozi w'Imana umupastori nikoreshwa ry'icyo twakwita nouvelle technologie de l'information mwambwiye imbuga nkoranyambaga ariko uburyo bugezweho bwo gutara gutunganya no gusakaza amakuru ni bwinshi burenze icyo twita imbuga nkoranyambaga ubundi usomye kugisha abashumba biroroha Great Commission Yesu yaravuze ngo nimugende mu mahanga yose muri uko kugenda rero tugiye no kujya kureba abantu bari mu pastori itorero ribereyeho abantu mu pastori by'umwihariko abereyeho abantu rero muri iki gihe batuye mu isi ebyiri hari umugabo w'umuhanga w'umugereki wajyaga akoresha izo mvugo witwa Platon yavugaga le monde sensible et le monde des idées uyu munsi dufite isi tugendamo igaragara nk'uko twicaye aha abantu bagaragara bafatika ariko hari n'undi mubumbe cyangwa undi mugabane usigaye witwa le monde virtuel abantu barimutse bari kuri internet niho batuye niho bari hagiyeyo abantu mu buryo bwose abajura bariyo beskoro bariyo abanyangeso nziza bariyo n'abanyangeso mbi bariyo abantu barimutse niyo batuye cyane cyane abakiri bato bagezeyo bafite andi mazina bitwa ibijumba bitwa uburakari bitwa imivumu bitwa ishyano riraho bafite amazina bagezeho burya bafata n'andi mazina byagora umushumba kumenya ngo uyu muntu urimo kuvuga gutya n'indi abantu bagiyeyo bagezeyo basanga hari yandi mategeko hari yandi mabwiriza hari ikintu bita anonima koranabuhanga rinyemerera kujyayo sinshyireho ifoto yanjye hanyuma nkiyita andi mazina ubundi nkabuwondiwe koko nkabuwondiwe kuko ntibari bumenye ubwo batari bumenye rero noneho ndi bugaragare uwo ndiwe dukwiriye no gushaka slot umwanya wihariye uri dedicated kuri abo bantu batuye hirya iyo ngiyo bakeneye umushumba bakeneye inyigisho runaka tukayibaha muri forma inyuranye no kuvuga ngo dushyireho korari gatinda kuririmba kandi bari abarihuta dushyireho umwigisha ati abantu ntibazamura amaboko nimuhaguruke nimwicare hirya iyo ngiyo bari muri iyo si ntabwo nzi ko bafite umwanya wo guhaguruka no kwicara dukwiye gushaka foruma yabo ibyo twabahaye kugeza uyu munsi barabikonsoma ni byiza baranishima tubona na feedback bakatubwira bati iteraniro ry'Iremera riradufasha iteraniro ry'Inyarugenge riradufasha iteraniro ibi n'ibi biradufasha ariko tunashaka indi foruma dushobora kubasavingamo kuko baragiye niho bari hanyuma tunashake impuguro n'inyigisho zijyanye na challenges bafiteyo inyigisho zacu zibanda ku byo tubona muri ubu buzima busanzwe ariko umuntu baharasinze hiryo ngiyo ku mihanda umuntu batutse umunsi wose ukirirwa mushumba uriyo yamufasha iki hari ibindi byaha n'amakosa biberayo dukwireyo kujyayo
tugategura inyigisho zibagenewe zigenewe imyitwarire ikwiye hiryo ngiyo muri yosi virtuel idafatika kuko abantu bariyo bariyo bakundanirayo bariyo banganirayo bariyo barogeza barogeza iki bariyo baracururiza bariyo barakora imirimo yabo niba tunagiye yo rero tuvuge ngo iyi nyigisho by'umwihariko igenewe wowe ukoresha imbuga nkoranyambaga inyigisho by'umwihariko igenewe wowe uri kuri internet hanyuma turebe ibibazo ahurirayo nabyo twifashishije ijambo ry'Imana nawe tumufashe turebe ko nabo bantu bari anonyme harabo tuzarokora arakoze cyane Cleophas Barore akaba umuyobozi w'ikigo cy'itangazamakuru ikindi ariko akaba na pasiteri yaremaha impanuro rero akebura abapasiteri ku myitwarire cyangwa ko bagomba kwitwara kuri iyi si y'itangazamakuru cyangwa iyi si irimo ikoreshwa ry'imbuga nkoranyambaga twahise twerekeza rero kuri Bishop Gafaranga na Net bimeze gute Bishop Gafaranga na Net ubimenyerewe ntago basanzwe bagiraga idini babarizwamo nyuma yuko bakoze ubukwe abantu barabizi ko byagenze abantu bakabatera mabuye kuko bakoze ubukwe Anet yatwiterwa ko ubukwe bwabo babuje n'abantu kubutaha cyane cyane abanyamakuru abantu bakibaza ngo bizagenda gute rero nyuma yuko bamaze kubyara yego ubu ngubu rero makuru mashya ahari nuko Anet Murava ndetse na Bishop Gafaranga hari itorero rya bakire bagiye kujya babarizwamo iryo nirihe itorero Miracle Blessing Miracle Church. Yego baganiriye n'umushumba waryo yavuze iki? Umushumba waryo yavuze ko ari ibyishimo ko yakiriye abakozi b'Imana Bishop Gafaranga ndetse na Anet Murava abwira ko bishimiye ko bagiye gukorana umurimo w'Imana kubakira ntiba ucambe cyo bambwiye ko ntibabakiriye nk'aba pasteri cyangwa abandi bantu basanzwe babakire nk'aba Kristo biryo torero noneho ko bagiye gukomezanya kubaka ubwami bw'Imana yego urakoze cyane abantu bajya bagira kutumvikana cyangwa kutabyemera kimwe nk'iyo abantu babyaye cyane cyane nk'aba abantu babyaye ariko ubwo ndabyita ngo iki urabona nkuko nkuko byagenze kuri Anet na Gafaranga uziko bavuga ko ba Anet yatwite mbere yuko bakora ubukwe ngo baze gusezerana imbere y'Imana hari abantu bavuga rero ngo icyo ngicyo ngo ni icyaha hari n'abandi bavuga atari ko umuntu ugize amahirwe urabyaye umwana wese n'umwana bakavuga ko rero amwe mu madini n'amatorero bavuga ko umuntu agenda akabanza akabyara ntageze ko bakaba bamuhagaritse ahubwo noneho nyuma akazaza agasaba imbabazi hari ababyita kugarukira Imana kuba babakire rero iyo gahunda yo kugarukira Imana ntayibaye ngo n'ibindi urabyumva ute wowe uko mbyumva numva ko mu by'ukuri abo ni abantu nge niko mbyumva ariko ni abantu tutari dukwiye kujugunya cyane ko ari abantu bafite impano zuba ku bwami bw'Imana njyewe kuba batwara tutarababonye batarabitangaje ko wenda bagiye kwatora ngo bagarukire Imana numva tutagakwiye kubashyiraho urubanza rwatuma batakomeza kuvuga ubutumwa bwiza cyane noneho ko babikoze neza abafite umurongo cyangwa n'itorero bagiye kugenderamo no kugera urakoze cyane hari amagambo yavuzwe na Revera Dr. Antoine Rutayisire numva ndayakunze cyane bamubaje kuri icyo kintu ziko bamwe mu bakozi Imana muri iki gihugu bajya baterwa amabuye cyangwa abantu bakanabimubwira bakanajujura kuko nize kugena ikiganiro nawe ambwira uko kuri kose bajya bamubwira ziko ajya asezeranya abakobwa batwite bimwe abantu banamunenga batari ko Referat Dr. Antoine Rutayisire mukozi w'Imana umva icyo subizo yabahaye nge kuri njyewe numvise aricyo yabaye icyo gisubizo Kristo kuko njyewe ntago ndi umunyedini ndi umuntu w'Imana ariko ntago ndi umunyedini umva icyo subizo yabahaye rero ngo njyewe Kristo ntago yantumye kuza gucira abantu imanza ahubwo yantumye kubabwira ijambo ry'Imana ati rero harabona abana baza bakambeshya bakabazi ko ntabimenye kandi ntabimenye ko batwite atari ko njyewe mbabwira icyo Imana ishaka ko bubakiraho urugo rwabo ko bagomba kurwubakira ku Mana ati njye mba nakoze icyo nari nkwiye kubabwira icyo ni kimwe hari undi mukozi w'Imana yageze gucharenjinga abandi ahubwo se uwo mwana ugiye bagiye mu rugo nta kibazo bakubaganye bakaba batwite
itorero ni giye cyo kubajugunya cyangwa ni giye cyo kubegera emba numva ari abahurugera bango mu gisirikare iyo umusirikare mugenzi wayo muri kumwe bamurashe ntago ari giye cyo kumujugunya ahubwo ni giye cyo kumwegera mukamurandata mukamusindagiza aho aravuga ngo bari abana nituramuka itorero ribajugunye azagenda n'ubundi asayishe yigire mu bya satana abonaho amufatira ariko nitubiyegereza mu itorero tukabira ko ari cyo giye bakunzwe aravuga ngo uwo mwana wawe yakoze ikosa cyangwa yahuye n'ikibazo nibwo umujugunye cyangwa nibwo umwereka ko akunzwe cyane uziko ari itorero rimwe mu yo ntashatse kuvuga ruvuga ngo iyo umuntu yindaguye mu cyacu usama yavuga ngo tumuhaye satani bakoresha iyo terme ivuga ngo tumuhereze satani rero urumva ko ntidukwiye guhereza abana b'Imana satani ahubwo tukwiye kubagarura mu nzu y'Imana. Yego, urakoze cyane. Tuva hariya rero nabonye Miss Naomi akaba ari nyampinga w'u Rwanda 2020. Hari ubutumwa yatanze abantu benshi ntago bajye bamenya ubuzima bw'abantu. Aho bakunda guca imanza muzika abantu turi abacamanza cyane. Bakabona nko muri social media ariko ntibazi umubana girana n'Imana ukomeye. Naomi ruka kwaruka kubatizwa kwa Poso Mignoni. Yego, kindi mama we buriya n'umwe mu bakristo b'imbere. Mama wabo ngo buriya niyo bagiye kugenda mu muhanda. Yego bagiye kuva mu rugo arabanza akabaza no bose bana mati mupfukame ya simba sengera akabarambika ibiganza tuburinzi bw'Imana bubabeho niyo bajyaga kwishungira ngo Naomi yatangaje ibyo bintu byose yarabitangaje rero yabwiye abantu ko azaba ari mu gitaramo cya Crison the Singer kitwa wahozeho album launch yabwiye abantu ngo ntibazabure reka badushyiremo video atumira abantu ubundi tugaruka twitegura rero kwakira Rugamba Serge bamaze kugera hano yakoze indirimbo nziza cyane ariko indirimbo umva nanone ivuye kure shobora kuba arya sinzike mukuru cyakoze inkuru n'indirimbo ya Cyusa Ibrahim tukarimo tubona itwisengesho ngo nyuma yuko abantu bamuteye imijugujugu cyane ngo yakoze indirimbo ngo yavuye mu mijugujugu abantu bamuteye Serge nayo yakoze indirimbo wumva ivuye ahantu kure vuye ku muntu wabonye ubutabazi n'uburinzi kuko ari ahantu arimo avuga ngo uko byagenda kose Imana izakomeza imubera umurengezi uwo muramyi rero twavuze ko ari umwe mu baramyi b'abahanga igihugu gifite I'm telling you the truth ni umwe mu baramyi b'abahanga bakomeye cyane tugiye kwakira rero mwitegure umwanya turagaruka tumwakira turebe Naomi arimo atumira abantu muri konseri ya Crison izaba ku cyumweru ubwo ni ku itariki cyane z'ukwa gatanu BK Arena amatike barimo barayagura umuntu ugura tike mbere hari redaction cyangwa baramugabanyiriza Hello, nitwa Naomi Nishimwe nkabanje kwatuye mu gitaramo cya Crison the Singer kizaba itariki 5 z'ukwa gatanu iki cyumweru 2024 and buy your tickets before they're sold out and please come support and also worship in God. I'll be there. I hope I see you too. Hello, nitwa Naomi Nishimwe nkabanje kwatuye mu gitaramo cya Crison the Singer kizaba itariki 5 z'ukwa gatanu iki cyumweru 2024 and buy your tickets before they're sold out and please come support and also worship in God. I'll be there. I hope I see you too. Hello, nitwa Naomi Nishimwe nkabanje kwatuye mu gitaramo cya Crison the Singer kizaba itariki 5 z'ukwa gatanu iki cyumweru 2024.